Turi kuri stade Amahoro hasojwe umukino hagati y'ikipe y'igihugu y'u Rwanda ndetse na Djibouti mu ijonjora ry'ibanze ryo gushaka itike ya cyane cyangwa se igikombe cy'Afrika cy'abakina imbere mu gihugu. Umukino ubanza rero Djibouti yari yanakiririye hano I Kigali, birangiye yitwaye neza nk'ikipe iri mu rugo nyine muri ubwo buryo, ikaba itsinze igitego kimwe ku busa bw'Amavubi. Ni umukino mu by'ukuri abantu benshi cyangwa se n'abafana na mbere yaho wenda ku mbuga nkoranyambaga zacu mwagiye mubona amavideo agiye atandukanye n'abandi bantu aba sportifo bose bari bahuriye, umvaga icyizere ari cyinshi bavuga ati nuko inyagira ibitego bizaba bingahe. Yewe n'umutoza ubwo bari bari mu myitozo barakimubaza na cyagisubira mara bavuga ati ariko Djibouti ni ikipe ikomeye, ibintu muri gutekereza bya bitanu byo biragoye, byarangiye rero noneho sino kuyitsinda gusa cyangwa se kubura ibitego, ahubwo birangiye yegukanye n'insinzi y'uyu munsi. Nk'ibisanzwe rero nk'uko maze kubimenyera tugiye gukora comment iho noya cyane nyuma y'umukino. Je n'ibyiningiro ze muri kumwe ariko ndi kumwe na mugenzi wanjye Eric Tony ukuri kimfura. Tony umeze neza? Meze neza cyane hoze. Abintu n'amahoro? N'amahoro biragenda ndetse ko navuga ko abanyarwanda turagayitse. Neza neza urumva ari Jean-Jire wo kuri Kete Radio ni umubaje ni ubajeje umutoza wa Rwanda muri press conference amaze ati ibi bintu turabyita gute, ni shemu ni ikimwaro urabyita utya, ariko we yaravuze ati wenda ikimwaro ubwo sinekereza ko biri kuri urwo rwego, ati ariko wenda dutengushya abantu kuko ni disappointing result, araga ati dutengushya abanyarwanda niba ariko yabivuga. Ariko muri rusange Tony wenda uburi no ku nkuru ya live wabonye byinshi ubureba mu kibuga cyane, ni umukino wiki ubwawe wabonye ute Djibouti ni cyarushije u Rwanda rwabuze iki ko umuntu nubwo stade atarimo abafana benshi nkuko wenda mu yindi mikino ishize byari bimeze, ariko nabake bari barimo bumvaga icyizere ari cyinshi ngiye n'abafana none tumaze kuganira bo bahuga ati ikipe yazize kwirara, ese koko abakinnyi biraye cyangwa ahubwo n'indi mipangire nayo ubwayo ni ikibazo? Ngiye kuranirwa nyina hera ku by'umutoza Frank Spirit Testena amaze kubabwira nge navuga ko ikintu cya mbere yakaba yakora wubwe yakaba yasaba imbabazi abanyarwanda gwe n'abatoza bamwungirije barimo barwasamanzi yive n'abandi bafatanya bakaba basaba abanyarwanda imbabazi. Uyu munsi amavu akinnye nabi cyane, ndetse impamvu ngiye mvuga ko abatoza bakaba basaba imbabazi abanyarwanda ni uburyo bapanze ikipe. Ni ikipe byo byonyine kubona 11 babanje mu kibuga ukareba abenshi bari bafite, ni ikipe ubonaga ko n'ubundi yigore bagiye gukina na Djibouti ihagaze nabi ya 192 ku rutonde rwa FIFA ya nyuma mu itsinda ryayo ririmo za misi za Burkina Faso za Guinea Bissau mu gushaka iki gikombe cy'isi. Ni ikipe y'igihugu nyine wavuga ngo ni bya bihugu biri inyuma hasi utagereranya n'u Rwanda, bidashobora kujya mu gakangara kamwe n'u Rwanda mu majonjira yariyo yose. Ariko urebye uburyo umukino wagenze ni by'amavuya kinnye, ni ibintu biteye ubwoba, ni ibintu biteye agahinda ku buryo abatoza bakaba basaba imbabazi abanyarwanda. Njye navuga ko nkuko nari mbivuze mu makinnyi nka 11 babanjemo, nibyo bamwe bari kuvuga ngo aperi yabanjemo ari nyinshi sawa, nibyo bakinnyi wenda tuvuge bari bahari, ariko ababanjemo ni bande? Ntabwo ndivuge ngo habanjemo ngo bakinnyi babiri ba Rayon, umwe wa polisi, umwe wa Kigali. Trust ni itwaye nk'umutoza wagira ngo niyo maji ya mbere atoje Amavubi wagira ngo nibwo akigere mu gihugu. Naho hari ikibazo kuko ikibazo nibyo wenda umunyezamu wari bahamagaye byari byagaragaraga ni patience yo kuba byari obvious ibyo mugugarizi abo yashyizemo ni bwo bakujyamo yari ni ya panze bane bandi rwose bari nusu yari na umborenga hagati mu kibuga, ahubwo niho hari ikibazo. Ngiye n'ubushize nabikoze inkuru ndavuga ndi iyi kipe irimo ibibazo byinshi byo kwibaza bijyanye n'ikipe bahamagaye, ukareba niba Pacifique bahamagaye nimero 6 niwe wenyine bari bahamagaye umusore ukina muri polisi, ariko muri polisi mashami ntajya mukinisha mu mikino ine iheruka ntabwo yigeze abanza mu kibuga. Nari navuze ngo wamwicaje igisubizo gihari ni uko uzashaka undi muntu bahengeka kandi nako babikoze, ahubwo ngiye ikintu cyanunguye mubo bagomba guhengeka bose yahengetse umuntu utabaho batekerezaga bose natungu wera n'umugabo wamutekereza n'umugabo wamutekereza gatandatu wabonye ko ibintu byose ruboneka nta n'ikintu kigiyengeza mufasha cyane nibwo yakinye nyine nk'uko yagomba gukina, ariko byo kwiyeranja yakinaga ibintu byo kwiyeranja cyangwa mufashije kuko ruboneka n'umukino akagufashije mu buryo bwo offensive muri apela sigakina ku ruhande usanzwe mu myaka yashize twa mona gandi ni yasimbuye mu Mavubi ntakina mu minsi ishize na Benet twavugaga ari mu bo abantu bashimaga kubera uruhande yari yakinye imbere ya ruboneka yashyizeho umuntu bita Tuyisenge Arsene usanzwe wakiriwe umoso asatiriza
nawe nta kintu yamufashije muhire keve wakinye cyo bimunzi nta muhire keve twabonye wareme impande noneho yari yabanje buri amazani n'ibizi ndetse na Dishimano Olivier n'abakinyo bidakunda gukina muri ape nabo uyu munsi wabonaga ko byanze nibyo Ramazani we yagerageje gukina abona n'uburyo bwa mbere nabwo ngo gagaragaye kurande rw'amavuye ku mupira wa kufrateye umunyezamu akawukuramo ariko nabwo nta kidasanzwe yakoze kugeza asimbuye na Mugisha Gilbert wakoze ubukwe ku wa kane birumvikana kubanza mu kibuga yarari muri stress z'ubukwe byari biguye niyo sabu ya mbere yakoze nawajyamo ariko ubona ko wagerageje gukora gutuma amavu akina ariko nyuma y'iminota nka 20 turamubura ku mwanya w'ubusatirizi navuga ko yibeshye kuri rutahizamu 100% yabivuze woze nta kintu yafashije amavu muri uyu mukino naho ubona ko harimo ikibazo navuga ko amavu y'uyu munsi yatengushye abanyarwanda yari mabi pe yari mabi cyane yari mabi rwose nyuma y'amavu akina nabi nyuma ya match twigeze gutsindirwa muri Mauritius gitego kimwe ku buza mu gushaka itike ya kane mu myaka nk'itandatu irindwi uziko uzikiriza irita turi muri press conference ni najyo bamubaje nyine kuri returu bamaze se imihamagarire ye n'ubundi abantu ya amazina n'ubundi agaruka avuga ati uyu muntu kuki wamwirengagije uyu kuki wamwirengagije uyu kuki wamwirengagije naravuga ati ariko ibi bintu mbisobanura kenshi biragoye abo ba Muhadjiri mura muvuga abo ba Didi narabivuze ati ni kenshi mbivuze ati wenda tuzaba tureba ikindi gihe biraho ngaho ariko mukongeramo ukabivuze kuri Muhadjiri ukavuga no kuri Didi ukabivuze mukongeramo byo ntabwo bigaragara musaba imbabazi Muhadjiri nanye ndikukubwira ukasubije biragoye ko turi ubona impinduka kugira kuwa kane muri retu ukavuze ko avuze ko uramusubikoze gutyo uramusubikoze gutyo wagarura ngo nabahakimu menye aravuze nka bugingo ati bahakimu bose ukagarura mbese akongera gatangira kuko byo kizaba ari igisebo gikomeye noneho ubundi rishanwa rya cani nibyo twakabaye dukina ntabwo navuga ngo tuzabonitse cyo gikombe ubundi ibyo byacu byagakwiye kuba ryiza ntabwo navuga ngo tuzabonitse cyo gikombe cya Afrika Nigeria ejo yagize amanota 10 imaze gutsinda Libya kuri forfait yagize 10 irabura nk'inota rimwe cyangwa abiri kabonetse cyo ya kane biragoye ko bene twaye ijye imbere nubwo turishino tarimwe gusa ikosa twakoze two kujya gutsindwa ibitego bitatu gusa muri Cote d'Ivoire ibiriya tuzahura tubyicuza rero twakabaye duprofita tukabona iki cyacane niba twarayibuze mu 2022 abantu bakabaye batangira gukomeje kuba amateka kandi nanone ntaze gusuzugura ikipe y'u Djibouti yari yabivuze ngo Djibouti ngura komeye n'ibiki ariko ngiye ibyo uko nabonye yapanze ikipe yanengushye kuko ntago ibyo yavuze ntago ari byo yakoze ntabwo umutoza ibyo yavuze ari byo yakoze Djibouti uburyo yapanze ikipe uburyo yakinnye ntabwo yubashye nk'ikipe yari ikomeye ikipe imaze iminsi itegura ibyayo ubona yaragiye igafata abakinnyi y'abanyasiyono benshi abantu benshi igenda ihereza ubwenegihugu Nigeria bahe n'abanyagana n'abaganda abantu bose bagerageza kubegeranya by'amategeko atugongwa kuri Anierija bo barayateguye kare abakinnyi bari gukoresha bemere kubakinira kandi ntabwo bavukiye muri Djibouti n'abanyamahanga bagiye bakina ari bamaraye igihe ubungu bafite ikipe nziza kandi nini ikipe ubushize yakuyemo Burundi muri cyane za mu gushaka cyane 2022 Burundi bwatsinze Djibouti bitego biri kuri kimwe mu mukino ubanza Djibouti batsinda nayo bitego biri kuri kimwe mu mukino wo kwishyura bagiye muri penalty Djibouti batsinda bitego bine kuri bibiri penalty nyine kuri abantu twakabaye twaricaye tukicara tukabyiga ngiye kuri binge nari niteze ko Djibouti ari ikipe dushobora gutsinda ariko byuzu yaduhaye akazi ariko noneho birangiye dutsinze twanakirinye nabi ni kigaragaza ko njye akanyu nambwiye ngo ese bavuga batanga icyizere yo cyo gutsinda nakizere nacyo ubonye ukimeze biragoye uyu munsi nkurikije nuko nguko gutsimbarara ko umutoza ko ikintu gihari ni bya biri by'icyizere ko yakinisha Muhadjiri hano kuko nka mwirekeve byamunaniye tubona ko nta yindi solution afite byari byoroshye ko uyu munsi abaye afite Muhadjiri niba mukeve byanze ku 10 yakura Marisene keva gasubira inyuma akajya bayagira nk'umukinnyi nka Muhadjiri akamukinisha niba yari afite nka woze byanze yashobora ko yashyira mu kinyi nka Didier nubwo Didier nawe ntagaragera ku rwego ku ruhande rumwe ubona ko nta bakinnyi yasize uretse Muhadjiri nyine badahuza cyangwa iki ni beza afite pe muri shampiyona tutabeshye tutagize iki bigaragaza ko n'urwego rwacu rwa shampiyona ruri hasi niba ikipe y'igihugu dufite uyu munsi ari yenge y'ikina gutya nta kipe dufite nta shampiyona dufite niba ngaho ameze gutya njye kuri njye mbona ibisubizo byaba bibiri kugira ngo dukuremo Djibouti Eda arahindura imikinire ku ikipe afite Eda arongeramo amaraso mashya kuko ibyo ngibyo birashoboka ko mu minsi itatu cyangwa ine ashobora kongeramo umukinnyi akamufasha icya kabiri Minisiteri Ferwafa mutangire mutekereze ku buryo aya mavubi ashobora kongera gukina kuko ni inshuro ya kabiri twaba tubuze tuya kishane mu gihe Djibouti yaba itusezereye tugiye nayo ntabwo mwavuga ngo muri kubaka ikipe y'igihugu cyangwa muri kubaka umupira niyo Djibouti wayisezerera niyo Djibouti wayisezerera nabyo wenda ku giceri cyangwa se yakubijije icyuya kuri uru rwego
hagati ya South Sudan na Kenya nabyo impungenge zabaye nyinshi n'ikibazo kuko niba tuzahura na Kenya bonye tuvuge ko Djibouti nibyo uyikuye ariko amahirwe yaba ari oyo yaba uri gutsinzura uragenda ko mu mwanya umwe gusa ko mu rindi tsinda nabo bafite ukundi barabakina cyangwa gusanga ari twaye neza naho iyi nusa izi qualifiers zo muri Sekafa ishobora kuzakina n'indi round ukurikije uburyo umwanya umwe ugomba kuboneka Kenya Tanzania na Uganda nazo ziri gukinira ijonjura zikabona itike ni ikintu cyakabaye ubona ko ari cyo kwibazwaho gusa kumavubi iyi kipe ya cyane arageze ngo abantu batangire batekereze byagenda gute kugira ngo twongere tubone abakinnyi niba uyu munsi mu bakinnyi barirwe ba PFC babanje mu kibuga batatu batajya babanza muri APR abo batatu babari ku rwego rwiza byagenze gute kuko nge ntabwo ndeba ngo abo ngabo ngo ntibasanzwe bakina n'abasanzwe bakina muri APR n'abasanzwe bakina muri Rayon n'abasanzwe bakina muri Police na Kigali twababonye nabo nta kintu bakinnye nabo nta kintu bakinnye ahubwo byagenda gute ngo abakinnyi bacu bongere urwego kuko bigaragara ko noneho na muri amavubi makuru dufite dutwarwa cyangwa dusunikwa n'abakinnyi bakina hanze abakinnyi b'iwani wacu bari hasi biragoye cyane biragoye aha ngaha niho mbona ko Ferwafa Rwanda Premier League Minisiteri bicare bashaka uburyo amarushanwa y'imbere mu gihugu yongera champion y'abatarigi 2020 niba ngombwa bongeremo niya 2023 cyangwa sinzi uko bari buze kubikora nk'uko hanze bajya bikora handi niba tutabonye uyu munsi Tuyisenga Arsen Ramazani cyangwa se undi mukinnyi atakinnye mu ikipe ya mbere ya APR ya Lyon Sport ya APR ya Police ajye mu watarigi 2023 cyangwa 2020 nkuko bafata uwo hasi akazamuka mu ikipe ya mbere tubona umukinnyi wakinnye mu ikipe y'abato kubera ko atabona umwanya mu ikipe nkuru byibuze agerageze guhora ku rwego kuko birasa naho uyu munsi n'ejo bundi n'ubundi baza hari abantu bavuga ngo Kanamugire Roje ngo yari gutanga igisubizo hano Roje akina ryari muri Lyon Sport Lyon Sport ifite Muhadjiri wana na Sif na ureje ni imisi ngahereke ibiri baye nawe ni imisi ibiri baye muri aga rumu sata ne uyu munsi bafite Musanga muri Police bafite Simeo na Simeo wari umaze iminsi mwicaza ubu ngubu ntiyagiye no muri 18 yibuze abakinnyi bacu bakina kangahe bafite matches zingahe mu maguru naho ngaho bitugore rugasanga nubundi n'umukinnyi najya hanze bizagora aragaruka kuko nubundi ntana ntabwo ari ku rwego rwo gukina yego hanyuma reka wenda twe dusoreze ahangaha ku byo twabonye muri uyu mukino u Rwanda rwatsinzwe na Djibouti igitego kimwe ku busa tubabwire ko umukino wo kwishyura uri ku wa kane tariki 31 akaba rero ari umukino u Rwanda rusabwa gutsinda byanze bikunze kugira ngo rwizere gukomeza mu ijonjora rikurikira cyane ko iri ngiri ari ryibanze ubwo ibitekerezo byacu byo ni ibingibi namwe umukino mwabonye gute wari uri kuri televiziyo abaje kuri stade mwese mwatubwira muri comment namwe uko mwabibonye Samavubi yabuze iki Djibouti niki yabyaje umusaruro cyangwa se byayigendekeye neza n'ibiki yakoze ibyo byose twaganira nabwo muri comment hanyuma highlight y'umukino nayo iriho nimba mutema z'abafana nazo zose zihano kuri iyi channel ya IG Sport reka twebwe tuzasubire ubutaha.